Ndagusuhuje wowe tugiye kubana muri aka kanya. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri uyu murongo, tuguhaye ikaze. Kanda subscribe, ufungure inzogera kugira ngo buri uko dusohoye ikiganiro gishya ugiye uhita ucakira mu ba mbere. Nk'ibisanzwe rero, uyu ni wa mwanya wacu mwiza wo kukugezaho ubusobanuro bw'amazina. Aka kanya rero tugiye kurebera hamwe amazina 52 y'abana b'abakobwa agezweho cyane muri uyu mwaka wa 2026. Ndakubwira ayo mazina abiri ajyanye, ndetse nkubwire n'icyo yasobanura. Ku mwanya wa mbere turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Keza Divine. Aya mazina ushobora kuyita umwana w'umukobwa. Aya mazina abiri rero asobanura umwiza kandi wahawe umugisha. Kabiri turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Irakoze Bella. Aya mazina asobanura umwiza kandi w'Imana. Gatatu turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Elise Promise. Aya mazina asobanura uwizeye ibyiza. Kane turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Amanda Peace. Aya mazina asobanura ukundwa cyangwa se uzana amahoro. Gatanu turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Ines Bijou. Aya mazina asobanura uwera kandi uw'agaciro k'igisonga. Gatandatu turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Umutoni Eliane. Aya mazina asobanura uwuje urukundo. Karindwi turahasanga amazina abiri ajyanye ushobora kwita umwana w'umukobwa, ariyo Uwase Diane. Aya mazina asobanura umugwaneza w'Imana. Umunani turahasanga amazina Gloria Ariane. Aya mazina asobanura ugira icyubahiro. Icyenda turahasanga amazina abiri ajyanye ushobora kwita umwana w'umukobwa, ariyo Munezero Joyla. Aya mazina asobanura uwishimye cyane. 10 turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Christabella. Aya mazina asobanura umwiza kandi wizerwa. 11 turahasanga amazina abiri ajyanye ushobora kwita umwana w'umukobwa, ariyo Nema Malayika. Aya mazina asobanura marayika w'amahirwe. 12 turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Queen Aline. Aya mazina asobanura umwamikazi w'ubugwaneza. 13 turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Teta Divine. Aya mazina asobanura umunyamugisha w'Imana. 14 turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Uwase Shaniya. Aya mazina asobanura uwatoranyijwe. 15 turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Hope Angela. Aya mazina asobanura umumarayika w'icyizere. 16 turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Umutoni Nadine. Aya mazina asobanura ukundwa cyane. 17 turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Selina Elina. Aya mazina asobanura uhorana amahoro. 18 turahasanga amazina ariyo Mbabazi Linette. Aya mazina asobanura ukundwa n'Imana. 19 turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Ingabire Fiona. Aya mazina asobanura uwahawe impano. 20 turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Mbabazi Clarisse. Aya mazina asobanura uwerekana imbabazi cyangwa se umunyabwenge. 21 turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Ashiri Amani. Aya mazina asobanura umuseribateri w'amahoro. 22 turahasanga amazina ariyo Uwase Leona. Aya mazina asobanura intwari y'Imana. 23 turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Umwari Veriye. Aya mazina asobanura ufite isuku ndetse n'ishema. 24 turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Ishimwe Kanete. Aya mazina asobanura umwamikazi w'ibyishimo. 25 turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Umulisa Grace. Aya mazina asobanura umugisha w'Imana. 26 turasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Uwera Irene. Aya mazina asobanura uhorana ubugwaneza. 27 turasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Ishimwe Nora. Aya mazina abiri rero ushobora kuyita umwana w'umukobwa, aho asobanura umunyamwete cyangwa se uw'urukundo. 28 turasanga Umutoni Era. Aya mazina ushobora kuyita umwana w'umukobwa, aya mazina rero akaba asobanura uwizihiwe cyane. 29 turasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Mizero Ivana. Aya mazina asobanura uwizera iby'ejo. 30 turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Ange Melissa. Aya mazina asobanura uwera w'imbabazi. 31 turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Uwitonze Celine. Aya mazina asobanura uhorana ubwitonzi. 32 turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Utuje Keria. Aya mazina asobanura uhorana ubwitonzi mu rusengero. 33 turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Uwitonze Joyce. Aya mazina asobanura ugaragaza ko Imana iriho. 34 turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Shamin Igabi. Aya mazina asobanura uhorana umutuzo. 35 turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Iradukunda Janice. Aya mazina asobanura uw'Imana ikunda. 36 turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Mahoro Sabrine. Aya mazina asobanura umugwaneza kandi uhoraho. 37 turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Uwimana Linda. Aya mazina asobanura uhesha Imana icyubahiro. 38 turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Ingabire Ruth. Aya mazina asobanura uwahawe impano. 39 turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Iratunga Ariella. Aya mazina asobanura uw'Imana izamura. 40 turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Neza Chantal. Aya mazina rero ushobora kuyita umwana wawe w'umukobwa. Aya mazina rero dusanga yuko asobanura umwiza mu mico. 41 turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Mutesi Yvonne. Aya mazina asobanura uhorana ishema ndetse n'icyubahiro. 42 turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Ineza Liliane. Aya mazina asobanura uwemera Imana. 43 turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Utuje Vaniya. Aya mazina asobanura ufite icyerekezo ndetse n'ubwitonzi. 44 turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Ikishaka Rosine. Aya mazina asobanura ufite intego nziza. 45 turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Umuhoza Tracy. Aya mazina asobanura uwihanganye. 46 turahasanga amazina abiri ajyanye y'abana b'abakobwa, ariyo Iribagiza Kerine. Aya mazina asobanura utibagirana. 47 turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Iriza Marveille. Aya mazina asobanura igitangaza cyiza. 48 turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Kundwa Jasimu. Aya mazina asobanura ufite urukundo ruhoraho. 49 turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo. Isimbi Noella. Aya mazina asobanura uhorana isuku ndetse n'umucyo. 50 ari nayo mazina ya nyuma twari twabateguriye uyu munsi, turahasanga amazina abiri ajyanye, ariyo Umulisa Sylvia. Aya mazina rero asobanura ugaragaza amahoro n'umugisha. Ngaya rero amazina 50 y'abana b'abakobwa agezweho cyane muri uyu mwaka wa 2026 twari twabateguriye uyu munsi. Nawe niba ari izina wifuza ko tugusobanurira, twandikira aho hasi muri comment maze tuzarigusobanurire. Hagati aho rero, genzura neza niba warakoze subscribe, ugafungura inzogera, kugira ngo buri uko dusohoye ikiganiro gishya ujye uducakira mu ba mbere. Ndagushimiye wowe twabanye muri iki kiganiro, nkurarikira gukurikirana icy'ubutaha. Njye twari kumwe ndi Mizero Felix. Imana ibarinde.